ejo ndera umukobwa uteye neza nabaga nifuza gutera nkawe gusa nawe ariko nasanze afite indi mpano ntashobora yizasa ya Heineken ariko none cyakoresha murashobora be ako yarantengushye gute zi yarakwiye gukoresha nk'irya mitsingi nini cyangwa primus kugira ngo mbone kashoboye ariko ntari arashoboye kuba nge nawe twabyarana ntibingira umugore wawe hari benshi batabyumva twese igitsina gore dufite ubushobozi bwo kubyara ariko si ko abagabo bose batubonamo ubushobozi bwo kuba abagore babo true hari igihe wabyarira umuntu ariko ibyo akeneye mu mugore utabyujuje urugo rwabaye nka toilette ngaho abarimo uzabirebe iyo umuntu ari muri wese abashaka kuvamo iyo asoje kugira ngo undi yinjire niko n'urugo rumeze abarurimo bashaka kuruvamo abatararujyamo bashaka kurwinjiramo abatarabijyamo bakabaye babona ko urugo ari ishuri riteye n'ubwoba ritagira n'umuhanga muri ryo akitonda rero hari iryo shyano kazi biba rifite amafaranga reka reba umwana w'umuhungu ufite potential ariko wenda adafite ubushobozi ukaba wanuye imyanda banyuzeho utwaye iyo myaku ya hato na hato ari ahantu ko kwatera umwako nawe hazinjiyemo umuntu umwe wenda uraguza hinjiremo ucuragura ntawamenya hinjiremo noneho nawe uvuye iwanyu ukiri clean nawe ujyemo uzi ibintu zararuza sinifuza kubona umwana wanjye w'umuhungu arara mu modoka arira hejuru y'ishyano sibye ko umuntu uzambera n'umukazana afite n'ibibazo ngaho kuzaba kandi ngiye ko jewe umwe mu zaba rwawe oya sho umwana wanjye ntazabona ari kwivugisha akiri muto abana hano bahaga bamanze bariganiriza muhora mu gitondo ari oya nta nubwo none ibi bintu by'ishyigirana njye nanabishyigikira kubera ko nanjye nzakora koco niwe se n'ubu uzayikora cyangwa bazawukocora tuzakocorana uzumva ari tayari n'uzabanza ndakwifuriza ibihe byiza cyane uri hirya no hino ku isi ukunda ibiganiro bya Lea Entertainment ndagushimira cyane by'umwihariko ko subscribe kubera ko ni iby'agaciro kugira ngo mudereze umusanzu uri mu Rwanda uri hanze y'u Rwanda ndetse nawe ufata umwanya ugasangiza ibiganiro byacu abantu bari hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga zose njya mbona abantu basharinga ku ma TikTok ku ma YouTube n'ahandi basharinga ibiganiro byacu bari sawa cyane uyu munsi rero sasa nongeye kugarukana na Label ubushize dukora ikiganiro ko tangiye kwisetsa suragira ngo ndire abantu uvuze abakobwa bati wihaye Shadibu oya atari muri babande nabo oya ni haye Shadibu uravuze ngo abakobwa nta myenda yabo bagira se barayifite njye noneho mfite umukobwa wanteye agahinda byagenze biteze ejo ndera umukobwa uteye neza nabaga nifuza gutera nkawe gusa nawe ariko nasanze afite indi mpano ntashobora yizasa ya Heineken akurabe nawe sasa ibintu bya ugaruye inzika kandi ntagari inzika ubu Heineken bigaruye ute kandi ririya cupa se ririya cupa ry'icyatanu ariko none cyakoresha murashobora be ako yarantengushye gute zi yarakwiye gukoresha nk'irya mitsingi nini cyangwa primus kugira ngo mbone kashoboye ariko ntari arashoboye bega ibaze urumva ibaze parikingi ingana na Heineken nigeze ko hajyamo y'utongo kuko nimbara bibonye neza ririya cupa ryari rito niyo mpamvu njye mvuga ati yarantengushye yarakwiye gukoresha icupa rinini akagaragaza ubushobozi bwe n'impano ye n'abanyempano ese urugira ngo ko ari uriya mwabonye ase wamugani kugira ngo abanduze ibyo bakora mwese muriya ninjyayo sinza ndi kuva mu kirere Leandre we naga uzajya muri kiliziya uzunguze mu mutwe numva hari inguni nimwukubiseho uzamenye ko nujyayo bizakunda none nta nguni uziko ntangiye kujya nkungarukira waravuze ngo hari ukuntu narakubwiye ngo tuno twana urambwa ngo n'utubandi oya ni mayibo izi nkumi n'amabandi izi mpinja ubuse ariko so wagize ubwoba nawe uri umukobwa wagize ubwoba nawe uri umukobwa uzi yuko ririya cupa narifashe nkaryitegereza ahantu muri botike narigize ngo warifashe nawe uragerageza wapi ntiryajyamo uzi nyo kugira ngo bizasaba ngo bahakore umuganda hajyemo nka hoho nkenye
na yutongo noneho nibwo nzashyiramo amacupa ariko u Rwanda rurafitwe nibwo nzashyiramo amacupa akajyamo u Rwanda rurafitwe pe umuco waracitse riya siko ari ibintu mbona nkabona birarenze umuco waracitse nibyo byandi njya mvuga ngo banze gukora mukavuga ko bamwe bakavuga ko ari ugutukana abandi hari n'abavuga ko ibiganiro nkora ari ubushizi bw'isoni n'ibiki akoriya ibaze aho umwana w'umukobwa ashobora gufata video nka ziriya ngo kuko ngo hari umukira ari buzihe urumva si bwa bukene barashonje noneho banze gukora bashaka nyine kubona amafaranga mu buryo bworoshye shushanya ririya cupa nk'umutwe waryo uvungutse akantu gato cyane kagahita kagenda ariko nawe uri umugome nganyumvira nk'ibyo bintu bumbwiye niho hahandi n'ubundi nta kurama guhari sinzi nimba ubyumva wa mugani nizo za kanseri za hato na hato yiciye igisebe tureke no kwica igisebe rihongotse akantu gato cyane katagaragara kagahita kagenda noneho uguzanye indi version ntigeze ntekereza utunyugo unsambanyirira ubwonko mugomba hari indi video ejo bundi nabonye kagira inkuru imeze iteyo uyu muntu sindi umuvuga izina nawe arazwi se koko iki mu maso yari inzobeye niba ari ifoto niba ari video ariko nkajya mbona yazamuye ikanzu afite amatako y'umukara neza kugera mu mayashi kandi afite umwana mukuru ngira ngo uri no muri secondaire nawe w'umukobwa rero wijya wenda kurebera ko abangaba birongoza amacupa badafite n'abana inyuma shushanya umubyeyi ushobora kuza imbere ya kamera kwanika mu matako yasa nk'ayihene umbabare no kubivuga muri ubu buryo mu maso yawe uri inzobe kubera ari amarange muba mwisize uwo mwana wawe uri kureba ayo mashusho we wakoze nka nyina ejo azakora ibingana iki azishyiramo imyuko kubera bano bagore bafite ukwikunda muri bo barimo barareba ibibinjiriza ntabwo barimo barareba icyo byangiza bitewe n'ibyo bashyize hanze ku isi abana babyaye batabihisemo urarega nta mwana ukubwira ngo mbyara ni wowe wanzura niho wanzura kumubyara yego ni nawe wanzura icyo mwana agomba kuvamo tutitaye kandi kuko we wakuze sibyo nimba uri kwanika amataka satyo ku gasozi urimo urorora iki urimo urarera indaya ubundi bavuga ngo uwibahetse ababwiriza uwo mu mugongo hari kurera indaya cyo kora nabonye comment nziza y'umuntu wamubwiye ati we warashaje kuri ubwo busaho ngaho kandi urizi iki kiganiro nuramuka ukirebye uzamenye ko nta kindi uri cyo usibye kuba ikimwaro kuri wowe ndetse no kuri uwo mwana w'umukobwa wabyaye bizanatuma n'uwo se uvuga ngo ntago amufasha yumva atewe ishema no kuba atarabanye nawe no kuba utari mu buzima bwe niba ushaka gukora ikintu nk'icyo hasi labe none se kankwereke sibyo wenda umujamba ateye inda umukobwa wenda nk'uwo wibandi ko kongereho sibyo hano twabisama abandi twabitse bushize ntabwo mbyibuka ariko twabisama abandi reka tubite abo bandi noneho aragiye ageze mu rugo wenda umugabo asanze ntabwo bishoboka ubwo wa mugabo uzamurenganya ko yihakanye umugore batangira ikintu nkubwira kuba njye nawe twabyarana ntibingira umugore wawe hari benshi batabyumva gato hari imiryango iri gukubita hari twese dufite aho inyura dufite na nyababyeyi irera abana turi kubyumvikana twese igitsina gore dufite ubushobozi bwo kubyara ariko si ko abagabo bose batubonamo ubushobozi bwo kuba abagore babo hari igihe wabyarira umuntu ariko ibyo akeneye mu mugore utabyujuje yego bisobanuye iki rero kubyarana n'umuntu ntibimugira umugabo wawe nawe ntibikugira umugore we ibyo genda byemeje ahubwo intambara zihagarara ibi ni urucabana none se urumva ariko n'imiryango nayo iradushyiraho stress uraba wateye umukobwa sibyo wenda yari hit and run sibyo imiryango ati twe ntabwo tujye turera abana bavukiye mu gasozi nanze kubita ibinyendaro cyangwa umuryango ukavuga ati twe nta bana bacu baba hanze yego bakora ati mugombe mubane nyamara bagiye gushyingira ba bana babiri batigeze bakundana bahuye wenda kubera ko wenda banasinze cyangwa se bahuriye ahandi hantu bakaba barabikoze nyuma
divorce yajya kubaho ugasanga n'ubundi imiryango iritambitse. uzi icyo ni muzira se ntimubwize iwanyu kure uvuga ati iyi ni Marine yigendera papa nawe uzuramutse utestinze wasanga haragiyemo abantu nka sa ntabwo byavamo cyangwa ukahita unamubeshya ati yarananyishyuje. ushobora gutanga impamvu nyinshi zishobora gutuma uwo muntu ataba umugore wawe, ukaba wabwira umubyeyi wawe ukamubwira ati kugira ngo ntagukoze isoni umwana yanataha akaza mu rugo, yego mwarandeze nawe mwamurera, yanaba ari na hano nkanahamurerera nta kibazo, ariko ukuri ni uko uyu mugore ntari bumushake, ugatanga impamvu zumvikana. none se Labe si byo biri gutuma tubona ama divorce menshi? Oya, ntago abantu bose ba divorce ariko ngo babanje guterana amano. Oya, ndavuga nyine kuba abantu bashaka kuba ba expecting ibindi bintu. N'urugero ngiye nguteye inda ndi umusore, gwendera ngo ati Leandre we nameze neza, afite inzu, afite imodoka, uko byenda kose umwana nitumubyara azamurera ibintu nk'ibyo, ariko yagerayo expectations ugasanga ziratandukanye, ngasanga wenda Leandre yanziri muri credit. Wenda siniye ni umuryango bashike bose bashiriye Burayi ni ya famille. Ikigali basore turirarira. Ushobora gusanga ni imyenda namba atari yanjye. Kandi namwe murafazanya. Ntabwo cyatuvazanya. Ariko hari abasore bajya gukodesha. Yego. Nje ntekereza ikiza kiri muri ibi bintu ni ugushaka washishoje. Ikibazo ajya mutwishaho mwana. Wabiretse se ubundi ukarera uwo mwana ubundi uri gushaka. Swamugani. Nirwa nkugira inama ngo ibintu bigiye kuba. Ari inama wangiriye. Ari inama wangiriye. Umaze ameze ndisingo nabani ati bubiretse abantu baba bateho baratugumuye harahiye ati baramugumuye none urumva banshinja ko ntagira girlfriend. Urugo rwabaye nka toilette ngaho abarimo uzabirebe iyo umuntu ari muri wese abashaka kuvamo yasoje kugira ngo undi yinjire. Niko n'urugo rumeze, abarurimo bashaka kuruvamo, abatararujyamo bashaka kurwinjiramo, kandi buri hari ikintu kimwe mutazi mwakabaye mubona. Imana yadushyize inzira ebyiri imbere. Hari ngiye gutanga runo rugero kugira ngo abantu babyumve. Bajya bavuga ko nugera mu ijuru cyangwa se imbere y'Imana utazigera ubona icyo kwireguza, kutigeze wumva n'ahantu na hamwe havugwa ijambo ryayo. Tanto wabyumvishe kuri radio, wanyuze n'ahantu umusinzi bivuga, wanaciye mu mujyi hari ababa bari kubwiriza. That means nta n'ikintu na kimwe kidafite ikimenyetso hano hanze. Yego. Ahubwo twe turabona ko turinjije ntitumenye impamvu turi kubona icyo kintu. Sibyo? Ibi bintu by'ingo n'isenyuka ry'ingo abatarabijyamo bakabaye babona ko urugo ari ishuri riteye n'ubwoba, ritagira n'umuhanga muri ryo, akitonda. Turi kubyumvikana kuko ingero ni nyinshi ziri hano hanze cyane, tuba twazibonye. Wijya no kumbwira ngo umuntu ngo akwihishamo, ubu bizi ko hari uwo bihishemo, nyuma ibara rye rya nyaryo rikagaragara, unabizi ugahindukira ukamakinga same mistake, kandi ingero warazibonye. Nkunda kubwira abantu abakobwa ati mwisenga cyane musaba abagabo, ni musenge Imana ibaha ubwenge, mube creative, mutekereze icyo mwakora kugira ngo mwigire, kugira ngo n'urwo rugo nurujyamo wibashije. Nago kwihaza mba mvuga ari ukuba ufite etage iparitse ihagaze i Kigali cyangwa V8, ariko kuba wakwiyambika, wakwigaburira, nizi zimwe na zimwe wazikemurira, bituma n'uwo mugabo mubanye anakubaha kuko ntuba umugoye. Erega kuba uri umugabo wanjye ntibikugira data. Hari ikintu abantu batazi. Hano turi bwumvikana. Bamwe mu bakobwa benshi bitwa ko bari financially stable, sibyo? Abenshi usanga byaragizwemo uruhare n'abagabo, kandi ba bagabo ugasanga toujours baragaruka n'ubundi babajye hejuru. None ushatse ndo uri financially stable, wenda uwo muntu agushingiye iduka cyangwa se akoze indi business runaka, wigiyemo nyine koko mu by'ukuri financially stable, ariko wa mugabo azagaruka ati none ko naguye miliyoni za 20. Icyo gihe ubuhuje imyumvire n'ingurube. Mbabare singiro nkomeretse. Buriya ingurube nisubira ku birutsi yarutse cyase ku mwanda wayo. Sibyo? Nimba Leandre warampaye miliyoni 20 ngatangira business, ngafata initiative yo kubana na Patrick ngusize.
nuko ubwo ari we nahisemo ni nuko nanzuye ko njye nawe twarangiza arakubwata ariko kamwe twajya oya aho ngaho ni umukobwa utiyubaha w'igicucu kandi abenshi ntibaniyubaha sibyo kuko nimba twarahanye warampaye amafaranga wenda ufite ubushobozi buha amafaranga ko ufite ubushobozi bungira umugore sibyo nabaye mukarunaka byibuze ubaha uwo muntu wongereye irindi zina mu mazina yawe ubaha uwo muntu wemerewe kukwitirirwa waguhaye izina rye yego turi kubyumvikana rero iyo uhindukiye ukajya kuryamana n'undi muntu ngo kubw'ibyo yaguhaga ntaho utaniye n'ingurube isubira ku birutsi yawe kamubwire Rabe ntago iyi mihanda ntago izagukunda hoya ntabwo nyene kunda ko ntago nyisoroma mihogo no kuvuga ngo ubushize abantu bambwiye ati Rabe n'umunyabwenge afite ubwenge bwinshi ari n'abantu bambwiye ngo bahuze narabikoze ariko ibyo uri kuvuga umukobwa rwa ati ngiye ndi mu rugo iwanjye Patrick wenda rwose mu by'ukuri ntabwo ameze neza ariko mfite cya kigabo cyampaye amafaranga none ko cya kigabo cyaguhaye amafaranga gihari uwo Patrick utameze neza uramushaka hirya ni ubona niba se ufite amafaranga k'abanyamafaranga bamenyana kuki nta wundi munyamafaranga wahisemo kugushaka wenda Patrick niwe wapfuburaga neza oya ntago Patrick yari umupfubuzi ahubwo Patrick niwe wanura ibigoryi ku muhanda data we ntago ndi mu kiganiro oya njye nkirimo neza ejo bundi nigeze kuvuga nigeze kuvuga ukuntu hari abagore bavuga ko ngo kubyarira mu rugo ari ubutwari kandi biriya bintu ni umuruho nakoze iyo video mvuga ko ari umuruho bavuga ko kubyara mu rugo ari ubutwari cyane noneho umugore umwe wari ubishyigikiye yabyariye iwabo abanza no kubaha indaya agize amahirwe abona umuntu umwanura kuri iyo mihanda sibyo ya mihanda imbeho yamwiciyeho n'iki aramwanura amushyira mu rugo arugezemo arabyimba atangira kuza arwanya Rabere ko yavuze ko kubyarira mu rugo ari ikibazo nanjye nzamusubiza mvuga ati benshi mwari indaya niyo mpamvu mushaka ko abana b'abakobwa batarabyara nabo babyare bibwira ngo bazahirwa kuko bari kubona wahiriwe yego nyamara inyuma yawe wahishe ko wabanje no kuba indaya wahishe ko wanararagurira kugira ngo uko wabuze icyuho umwana ndi kubata icyo kintu nta butwari burimo ahubwo ni umuruho turi kubyumvikana yego rero hari iryo shyano kazi biba rifite amafaranga reka reba umwana w'umuhungu ufite potential ariko wenda adafite ubushobozi akavuga ati kanihishe inyuma y'uyu muntu wowe ukaba wanuye imyanda ku muhanda abantu bose banyuzeho utwaye iyo myaku ya hato na hato kanasanga nturi no gutera imbere hejuru y'ibyo nyine uri kwinjiramo utazi ngo hari ahantu ko kwatera umwako nawe hazinjiyemo umuntu umwe wenda uraguza hinjiremo ucuragura ntawamenya hinjiremo noneho nawe uvuye iwanyu ukiri kirini nawe ujyemo uzi ibintu uzararuza bavuga mu buryo ngo buri spiritual ko iyo uryamanye n'umuntu hari bond hari ikintu muhuza hari ikintu cye wakira nawe hari icyumuha yego hari igihe rero kuko uba warakiriye imyaka myinshi uwo mwana muzima muhura ukagira ibintu muha sibyo wowe guhaye ibintu bizima uri kumwikoreza iyo mitwaro yawe uri kumuha iyo myanda yawe icyo nge numva umusore yakabiza icyuya cye agakorera duke twe agategereza akazanashaka umugore uzamwapushetinga ntiyirukire ibyo byinshi byotsa amatama tazi niyo byavuye ibaze ko njye nkubonanye n'amafaranga menshi njyewe unayandusha ntabwo ushaka kwegeye mutagatifu oya ndi kuvuga ndi umusore ntabwo mvuga umugore erega niyo mpamvu dutunye abakobwa bafite amafaranga menshi hoya nanjye sinagushaka kuko uribaza bati umuntu agenda muri Rava wenda cyangwa se agenda muri Texel afite ibipangu afite iki ubwo yabuze undi mugabo bahuje amafaranga hari umusore twaganiriye n'inshuti yanjye cyane n'umukire cyane ibaza umuntu ufite apartment Gacuriro aracyari umusore yego yigeze kunganiriza arambwira ati Rabe hari igikobwa kizana teretaga cy'igisireye Queen kinitwara ati nagiye muri apartment yacyo uzi ko cyishyura hafi 1 miliyoni kandi nta kazi kigira
ati cyaraje kiranyinjira nyirebye mbona sikiri tayari. Wumva umusore afite amafaranga pe. Ako yarambwiye ati ibaze nari narasizeyo n'imyenda yanjye nagiye nyikurayo ndagikatira. Ndamubaza ati kubera iki? Arambwira ati kubera ko ntashobora gukundana n'umuntu utagira icyo akora kandi mbona afite ubushobozi. Nta hantu na hamwe hari source y'amafaranga ye hagaragara. Kandi ugenda mu modoka ihenze. Ego ko agenda mu modoka irenze abantu muri apartment irenze kandi yirirwa muri gym nta kazagira. Gaho Musore nawe yavuze ati nge ntago nakundana n'umuntu ntazi source y'amafaranga y'ahantu. None se murabarenganya kujya hanze y'igihugu? Ese ntubyumva nyine? Hari ubanye n'ama harya rwa ruvuga rwitwa muri bari Breza bari Brazos. ubwo se nuruhe kandi rwa rundi wa mukobwa ukina porono yasinyemo kontra ntuza Isimbi. Nirwo baba bagiyemo se hanze. Simbizi none se urumva dufite abo muri Burkina Faso, dufite Ethiopia, dufite Tanzania. Oya Burkina Faso urarengereye. Utazafata umwana wasenze. Abanyarwanda mugira ishyari. Umwana yarirebye ku giti cye aririnda arisengera ni na mwiza. Imana imuhaye umugabo akoze ubukwe najye numva bamwe bavuga ngo ntiyadutumiye abatumire mufite inzara zireshya gutya asanga mugendanaho niyo myako n'amarozi yanyu kwenda iki. Ntiyatubwiye amazi. Dore Ethiopia, dore Tanzania. Ethiopia hari ibiceri kandi biriya biceri bya Ethiopia byagiye mu bindi. Aho ngira ibyo narabishyize. Naho Tanzania se ni Rwanda. Nabonye ko Miss wacu nawe yagiye Tanzania se. Mine. Hari ahantu hagura amasakoshi muri Prada. Kandi harimo amafaranga. Uzi isakoshi muri Prada? Igura ngahe? N'ikibanza niba unagifite. Iyo sakoshi ihenze kurenza cyo. Gato zashaka. Ako bundi mushaka gushaka. Umwana arabarenze. Byibuze nta bantu wigiriye Tanzania. Sibyo. Biranagaragara haturuka. Aho muri Tanzania kuko ariyo pe biranazwe ko amafaranga ari. Naba nawe biragaragara haturuka. Abandi aturuka. Abandi zo bigenda bite? Abandi ngo barabishyura ngo bakabeshya ko ngo bakundana ngo by'iminsi mikeya ngo nyuma bagapfa miliyoni nyumvira iyo life. Ngo muri beza. Kwicururiza caguwa ngo narengeye. Abantu benshi rero bakunze ikiganiro cyo bati uyu muntu uzongera umugarure kandi saa tunagwana n'ibiganiro byinshi kubera ko bakunze ibitekerezo byawe kuko iyo uvuga wumva ko utagira hano bugamira kuko hari naho uvugira abagabo ariko hari naho uvugira n'abakobwa ariko nanone ukibara cyane kuri za kote z'abadamu baba badashaka kwerekana. Erega hari impamvu ariho nibanda kangira ikintu nkwereka riya. Reka tujye muri 2008 kuko aho niho nsa nkaho nari ntangiye kugira ubwenge. Witegereje inkumi za 2008 ugakomparinga n'izuba ibintu byarahindutse kure cyane. Kandi tureke no kujya tunabigira blague birababaje. Leandre ngewe kundeba nshaka kwibyarira kandi wasanga yigenza yabyara umuhungu nkabyara n'umukobwa ariko iyi mihanda kuyirereramo ni ikibazo. Niyo mpamvu nyemba mbivugaho cyane kugira ngo byibuze uwo bikoraho ahinduke. Nahinduka environment igahinduka nzabona aho nderera abanjye. Kuko nye ntago nifuza kubona umwana wanjye yambaye umwenda ugeze munsi y'ikibuno. Sinifuza kubona umwana wanjye w'umuhungu arara mu modoka arira hejuru y'ishyano. Sibye ko umuntu uzambera n'umukazana afite n'ibibazo. Kuzaba kandi imyeyo ko jewe umwe mu azajya avuga ati ngiye kukurega kuri mama ngo amagara ngo ati nsange wazinze. Kigali nkumi ziru kuko sinzamwemera gusezera. Ese wazariza bakuba uko bubakaga zaba ari urwawe. Oya sha umwana wanjye ntazabona ari kwivugisha akiri muto. Abana hano bahaga bamanze bariganiriza. Muhora mu gitondo ari kumbi yarahagaze. Umburiza umwana kuryama nkande ari twe twakwizaniye. Wagiye hakaza. Sisi wamuhisemo reka nyine abage yifashe. Umuhungu wanjye nzamubwira ati biremewe nk'iburayi gushaka inshuro 100. Igihe cyose ukeneye kubihindurira bijabuke. None ndi mama mwiza wo kugushyigikira. Ese undi rabe wemera nyine ko abantu bakagombye kubana ari uko bashyingiranwe gusa. Oya nta nubwo none ibi bintu by'ishyingirana njye nanabishyigikira. Kubera iki? Kubera ko nanjye nzakora koco.
niwe se niba uzayikora cyangwa bazawukocora tuzakocorana uzumva ari tayari n'uzaba njyewe nawe tuzakocorana ni ukuri nta nubwo ndi guteganya rwose ushingira ku cyo uvuga ko koca ariyo nziza kubera ko buri umugore uri mu rugo ingo nyinshi zitasezeranye wari ubizi ko zikomeye sure wari ubizi ko zidapfa gusenyuka ariko iyo hagiye kujyamo utuntu tw'utudidani hari amategeko atabarengera nyine iyo uzi neza ko nta tegeko riri bukurengere wubaha uwo mugabo urimo uragumura abantu oya nawe ndi kubagumura uku ni ukuri ndimo no gushaka kugaragaza ba bagore bari mu rugo batasezeranye buryo kiri n'abagore bazima cyane wubaha uwo mugabo uzi impamvu kuko no kwa mudugudu uba witwa indaya rero kugira ngo hazabe saga bateranira iwawe bavuga kuri indaya bari buguhita ikigucyura wubaha uwo mugabo ntabwo uri inshuti yanjye ntabwo uri inshuti yanjye oya wubaha uwo mugabo kandi abagabo mwokuru muteye muri biremwa bikunda ahantu hari amahoro n'icyubahiro nta kiguhaye rero uzi ubwenge ni ukujya uhembwa senyi usuke tuma turuwasi na za desi wasigaje tukazisangira none ariko ibyo uvuga nibyo abagabo bakunda ahantu hari amahoro ni ukuri icyo cyo ni nako kuri bakunda ahantu hari amahoro ikindi kandi n'ubundi no muri kamere yabo n'Imana yabaremanye icyubahiro bakwiye kugihabwa baba bavuga ati ngo turareshya ngo ntabwo hoya njye nta mugabo ndeshya nawe mu izina rya Yesu genda munsi y'umugabo uzanshaka ahubwo se nzaba namubonye ko mbona imihanda yanyereye nzaba namubonye uzamubona kuko byo nyine ibitekerezo ufite n'uburyo wifuza nyine ahazaza hawe yaba ku muryango n'abana bawe ndetse n'umugabo wawe umva ko ari ibitekerezo byiza nta mugabo utakwifuza gushaka ari hese sha wa mutipe we ikibazo abagabo nta nubwo baba bakubona bankuye he ndagaragara ngaragarira ku mbuga nkoranyambaga utazajya ngo aranduza ubwo ntujya uyitaba telefone nkamubaza mpita mbasereze ngo ninde ndaguhaye nimero ngo ni Leandre amaye nimero za none nagira ngo ngusuhuze sawa niko kugumirwa jewe njye ntabwo nzagumirwa nambara icyapa ngo nshaka umugabo ngahagara hariya mu mujyi kwa Rubangura nzava nkuye nka batanu mite mumwe ubundi wabagaye oya shushanya haramutse habonetse abakobwa dutekereza kimwe nka 20 nshaka no kuzakora groupe ya WhatsApp y'abantu duhuje imyumvire inkumi duhuje imyumvire n'ubyo ujya gushaka njye mvuga ati kandi iyi link uzuhitemo uzabushaka nyuma andi mabandi ariko byibuza abazima baje wabonye umuzima ariko nibyo sawa sibyo labe sinekereza ko bamwe mu bakobwa bafite imyumvire yo kuvuga ngo turifuza nyine kubona amafaranga bamwe na bamwe ntago ari bose ariko turifuza kubona amafaranga tutaruhiye turifuza gutwika ndifuza kwambara iyo mini kugira ngo abantu babone ko nteye neza sinzi n'impamvu abantu bumva ko nyine kwambara mini ko aribyo bigaragaza ko umuntu ateye neza cyane kurenza indi myambaro ugasanga nyine umukobwa reka nkwereke nk'urugero uba kuri TikTok urabizi hari umuntu ugeze gustokinga nsanga amavideo yose uko angana agaragaza ikibuno gusa abagenda nyine agaragaza ikibuno nkubwire si impamvu ngewe nuzabona ndi kurata umutwe cyane nuko harimo ubwenge rero umuntu arata icyo afite sibyo Perezida ubushize yabivuze neza aravuga ati umuntu ntago azambara ubusa mu bwonko bwe nta burimo nabo rero niba urwego ariho ari urwo kugaragaza ikibuno nuko ariho atekerereza singukomeretse ariko niho utekerereza sibyo kandi bazagukubita hanyuma hari ikindi kintu batazi kandi nzi batajya babona umusore muzima ufite ubwenge ufite ahazaza hazima ajya atereta umukobwa wiyambika ubusa kubera ko rega gapfundikiye gateye amatsiko sibyo nimba uje kuri date ukajya guhaguruka namenye umubare w'amariboro ufite niki se kinshishikaje ntacyo ejo nimura n'umwana w'umukobwa wambaye ijipo igera ku birenge nzahita ndeba nya kuko nshaka kumenya ikiri imbere y'iriya jipo n'indani kandi kugira ngo nkibone aribyo mvuga ngo Burkina Faso nkora umurenge urimo na bodyguard
none se sibyo ariko nibyo ubundi abagabo agapfundikiye gatera amatsiko. ubundi abagabo ahantu tubaye bitangaza ushobora kuri kumwe n'umukobwa musangira buri munsi musohokana muryamana mugira mute ariko ukabona wapi ntabwo akorera umugore ukajya kwishakira byeri kuko uryoshya byeri ntamenya gusonga ubugari abazicupa nyine ibyo ni none se nkubeshya nese kuki ushobora kuba uri side chick kuki uwo mugabo akwishyurira inzu akakurongora akagira atari kagatahiwe nuko icyazi nuko kubera kutekerereza aha niho yaje akurikiye ariko hano ntahahari kandi arahafite mu rugo ntabwo muzashobokana abantu kuri nta nubwo nshaka ko dushobokana abantu bo kuri izi mbuga ntabwo muzashoboka narabazi uzana bazajya mu izina Rabere nabo se si babizi baraza bakanuka nkabona bamforowinze hari umukobwa ejo bundi wambwiye ngo reba ukuntu izo nzara zawe zisa ndagenda ndamustokinga ndareba mpita ndamubwira ati we siga izawe kuko urabiharaye nasanze ashobora kuba akorera nk'ahantu mu kabari kari ahantu mu ntara bwabo bari bugihemba 30 40 we badambwira ati zisigura biharaye kuko umukobwa w'igicucu nanditse ngo umwari w'ubwenge buke atekerereza mu gukoresherezwa inzara atanazikoreshereza rero wowe zikoresherezwa urabiharaye use Ria tuvuge ko njye nabuze gukoresha inzara uzi video nana mfite n'inzara zigeze hariya byose narabikoze ku mafaranga ya umusore uzahagarara akavuga ati yankoreshereza inzara nukuri ko Imana nzamwishyura amafaranga yose yantanzeho ni ku biceri byanjye sindi kwiyemera nta muntu nsaba niba ntabonye wenda ibyo 35,000 byo gushyira ku mutwe ndabona na 5 byo kwiyogoshesha niyo mpamvu se wogoshe yego mpamvu nogoshe none ninza kugusura ukansaba nkakwimanza mfite ishingiro kuko nta kintu yaguhaye hari ikintu cyawe nakwatse ariko nujya kumuka kubwumvikane ntaribi nawe abimenye ko nzanzanye igikapu mugabo w'amano kandi ndi kubimubwira ntihajyamo umwana nanjye nzanje hajyamo umwana nawe nambwira ngo wagumye hasi bitamagara ati nimunzanire twatwende. None se urumva utabugiye kwivuguruza kare ko wavuze ngo kuryamana cyangwa se kubyarana n'umuntu ntabwo bize kubana. Hoya nyine nge nzeta mbimumenyesha hakiri kare ubusanzwe nagiye gutandaraza nkuyemo n'iki ubwo ntanzuye no kubaka. Je nta muntu nzaha tutari bubane kandi sindi isugi utagira ngo ndiyo no itunabimbaza. Ntabura nta. Ngo nimba ari umuntu nahaye. Hari ijambo nabanga kwiteranya nanze kwiteranya muri. Nimba ari umuntu nahaye ubwo niwe muntu tugiye kuzabana. Ariko namenye iri mu rukundo ko aragatatu waje nabonye ahantu burandarebozwa. Shoye na adolescence uzi ngo ni nakubitiwe kuri itatu. Handitseho ngo ikize? Ntabyo nzibaze ko nanjye ntabyo. My oyi nandi gushanga kwigana Nicki Minaj gishinwa yarafite ku kaboko. Nandi muri secondaire ku ishuri aho ubwo Imana iranarinda bari kwenda dutoboza urushinge. Urushinge? Urushinge rudoda imyenda bashyiraga muri ink akagenda ashyiraho uzi inkoni nakubiswe. Akaba Imana izizi. Kanigane ku musozo. Labe YouTube channel yawe ubungu bihagaze ite? Wewe bihagaze neza ubwo banyarukireho ni Family Affairs TV. Family Affairs. Ibi byose twavugiye hano ni bikeya ibyinshi byo mubira kuri Family Affairs TV show. Ubundi baguteza imbere. Baze banagura imyenda be kujya gutira, be kuza gutira. Muranemere no kuza gukodesha rega ntago ariko bafite ubushobozi. Zira wiguze ko zigura 25 yagura ikanzu ya 25 ari bugambare na 25 ko mu. Wigi ya desa 50. Ntabyo zi. Wigi desa 50. Ikajya ku mutwe. Mana yanjye. Yebega. Sha. Aho ngaho ndume. Reka ngengane ku musozo mvuga ngo ufite umusanzu munini kugira ngo ubake society nyarwanda. Ubona bizakorohera kugira ngo utambutse message yawe muri aba bantu bafite imyumvire cyangwa se imitekerereze itandukanye n'iyawe. Hoya hari igihe kizagera mbona banshigikiye. Hari ababyeyi bakunda ibyo nkora, cyane nababona banyandikira inbox sibyo. Hari abana b'abakobwa nabo bumva babishyigikiye kuko siko twese dukeneye kuguma muri fungurisha kare akandi katari umwe. Akandi kanuza. Oya naribi.
ndikwereka aho ufungurira wanze kumva urumva hari abakobwa badashyigikiye kubaho muri ubu buzima bashaka kuba no mu ngo banubashywe yego hari n'abana rega no hanze batiyandarika bakiri bazima abo njya mbibona bambwira ati komereza aho ngaho n'ibiki nzi ko hari icyo bizagira igihe bigira icyo bihindura uko byagenda kose bizagenda ikindi n'izindi nama bazajye ku Murimbo TV noneho ku Murimbo TV rero nagiyeho reka nkubwire byagenze bite nagiye mbona nimatinda nzakura umugabo sorry habaho inyigisho za buryo ki ushobora kwitwara mu rugo buryo ki ushobora kuguma uri fit ku bantu bagira imibyibuho ikabije ku bantu ku badamu kuri guteye isonisha kuri abadamu mukunda kunywa amazi ya okra ya gombo icyo abafana murakizi muzahagane bazajya barebe shani mwubaka zikabananira muzamudashoboka ahubwo nashaka kuzamuha ikiganiro akambwira ku cyo abitekereza kuri ariya mavideo urabyumva ute uriya mubyeyi azavuga ko babakojeje isoni ariko n'ubundi babakojeje isoni ahubwo njye mba mfite nk'amatsiko yo kuzajya kumusura iwe uyu mugabo we yaratomboye nganyepfiye kandi uzakurikirana katwifuriza ikiganiro Rabe wakoze yego namwe mwakoze kuntumira mugende mukore subscribe kuri Family Affairs TV show nimara gukora subscribe mujye mumuteza imbere namwe murebe ibiganiro byo ubundi duteye imbere ibyabaha kuri TikTok cyangwa se n'ahandi ni bike ariko hari aho muzajya mugana byinshi ndabizi yego mwakoze kutureba nanjye nitwa Leandre nimugabo mukore subscribe mu sharing ahantu hose bihagere ubundi ubutumwa bwiza busakare hose ku isi blessings muri mwese ndabakunda ciao